Nkwagala nnyo mukwano. Ndi umusaza? Nkwagala. Muhagere? Nkwagala. Chandeka windangaza. Sonyiwamu gatono. Reka nkugambe, eh? Sonyiwamu gatono. Ate waretse kuntuka? Mukwano sonyiwa. Buma yakanya nyine. Nkwagala. Mukwano nkwagala, eh? Nkwagala. Se kwandetse windobesha ariko. Mukwano. Toka hejuru. Ya. Ariko iyi myenda irumara, ndebe kadogo, ndebe uko bimeze, ndebe. Ibintu by'uba waramukiyemo ni ibiki? Ibyo uba waramukiyemo ni ibiki? Ariko nta kibazo. Ni ibiki ariko ibyo uba waramukiyemo? Ariko ntubibariremo nyabo. Bade nkugamba ibyo urimo biki? Ase wanditse wowe. Sebo mbade nkugamba ibyo urimo biki? Ase wanditse wowe ibintu nibereyemo urawe urabizi. Sebo mbade nkugamba ibyo urimo biki? Sebo nkwagala nnyo mukwano. Ndi umusaza? Nkwagala. Muhagere? Nkwagala. Chandeka windangaza. Sonyiwamu gatono. Reka nkugambe, eh? Sonyiwamu gatono. Ate waretse kuntuka? Mukwano sonyiwa. Buma yakanya nyine. Nkwagala. Mukwano nkwagala, eh? Nkwagala. Se kwandetse windobesha ariko. Mukwano. Toka hejuru. Ase ko waretse ubundi akambaza mu maso. Ubundi hano ntabwo ubona kuri umukozi. Pa. Ase nyine niba nkubaha hano uzi ko ntukacumutse. Sonyiwamu gatono. Nkwagala. Hano ubari umukozi. Nkwagala. Eh? Nkwagala bebe. Cyangwa ko agende kure. Shobe. Nkwagala. Kalme be. Hai. Nyine ni umuntu wawe kunesha umutwe ariko nyine nta kibazo. Ego. Oya navuye kuri stade kureba kamace. Ni so nuko nyine nese nukiye mu cyumba nishe no kukabaraza tu ahantu tu. Ni kombe ntabwo waza. Nta kibazo mbere basi mutambeze. Sawa chérie. Okay, so. Merci. Siko mbonye kwisetsa usigaye ukina game. Oya chérie ni agakipe ka Manchester ndi kureba. Ese suhuza chérie. Ese niyo mpamvu ugenda ugahenga mu mutwe n'uruhande. Oya chérie, impamvu si iyo ngiyo. Impamvu nuko ibyishimo mba mfite. Urumva? Iyi kipe irakomeye kandi ndi umufana wayo wemewe n'amategeko y'u Rwanda kandi nawe urabizi nawe chérie wanjye. Sibyo ndabeshya? Yego nibyo ariko ntabwo wakugombye kubindutiye. Yo chérie basi sorry. Ariko chérie tuvuge ibindi dusubire ibindi. Ni ukubera iki koko nawe wamuri amakosa nk'ayo ngayo? Ayahe se kandi? Ikibi cyane uko yirengagiza ari amakosa nawe wamureka atari neza kandi ibintu byose bababwira. Iri. She uvugishije ukuri nuko iki waje wambaye uniform ko. Aha ni mu kigo se? Ibyo si ikibazo ahubwo reka nkubaze. Yego data chérie. Ya shotere ijya mu cyana turi bugemo. Ehe ni wumva. Iyo show rwe narakubwiza ukuri, nananije kwitegura akakweto nagafunguye kumbona, urumva? None mbabarira nawe ugende uhindure iyo uniform ahubwo uze tugende. Rero banguke. Sawa. Ahubwo se chéri, ni ibiki ndi kubona? Iyi ni statut, ni robo, ni ibiki? Ariko ubundi reka nkubaze, ubundi sijya kukubaha ni kangahe nkubuza kuza unyikaraga imbere y'ukuri ubonye umuntu hano yinjiye hano? Mbese reka nkubwire. Banagukubise ikintu bita igishyi. Umva, reka nkubwire, icyo uri kureba uyu ni ikirabo, ni igiki? Aho ibyo bintu ntabwo ari byo. Kakomeza ujye mu byo wari urimo. Mbese ntagera. Ariko mana yaremye ibiguruka wenshi, uriya wazankoraho so kukubeshya nyambuye mubona uburyo yikaraga imbere, afite ibuno ryiza we, sinzi ko ariko mana icyamashira bataricishijemo we, yaba ariyo mahirwe, ariko yacishijemo ijisho byaba bindangiranye.